uramutse uhawe ubushobozi bwo kureba mu mitima y'abantu wasanga imitima myinshi yuzuye intimba iterwa n'umuntu runaka yahuye nawe mu buzima bwe. Reka nkubwire, ubu buzima ni urugendo. Muri uru rugendo uzahura n'abantu benshi batandukanye, urujya n'uruza. Bamwe uzabagirira icyizere, ubafungurire binjire mu mutima wawe, ariko ujye uzirikana iteka kuko uwo muntu yinjira ni nako azasohoka. Yewe muntu ubabajwe nuko umuntu yagusize akagenda, uwinjiye arangwa no gusohoka. Wikwita ku mpamvu ituma umuntu runaka asohoka mu buzima bwawe, ariko ujye ugomba kumenya ko iteka ryose abantu bagenda hakaza abandi. Umuntu aza mu buzima bwawe hari role runaka aje gukina, iyo ayishoje aragenda hakinjira abandi. Bamwe bazakubera abantu beza, abandi bazakubera intandaro yo kuzinuka icyitwa muntu. Ujye ureba umuntu babwe bitewe n'uwamubanjirije mu buzima bwawe. Abandi bazagukomeretsa umutima. Ndavuze ngo bazagukomeretsa umutima, ariko uzarinde roho yawe gukomereka, kuko nizagufasha guhagarara wemye mu gihe bazaba bakuzahaje. Gira ko haje ufunga iyo miryango ifunguye idafite ikintu kumariye. Gira ko haje ufunga ibyo biryango bitakubera isoko y'umunezero, ahubwo biguhora gukururira mu gahinda. Iyo umuryango umwe wifunze hafunguka iyindi myiza kandi myinshi. Gira ko haje ufunga iyo miryango ubone uko indi ifunguka. Let them go. Brothers and sisters, turi abavandimwe. Data wa twese n'umwe kandi arakiranuka. Nibyo koko ushobora guhura n'umuntu aka kanya mukabana neza, ariko uko iminsi igenda yicuma ukabona mutagihuza. Jya uzirikana iteka ko amarira ava ku maso yuma vuba, ariko ibikomere by'umutima ari ibikomere bikira bigoranye. Jya ukorana ibintu byose ubuhanga n'ubushishozi. Jya utandukana n'umuntu neza. Ntuzigere ukomeretsa umutima w'umuntu. Never cause sorrow. Believe me, crois moi. Nuramuka ukomerekeje umutima w'umuntu, undi muntu nazakomeretsa umutima wawe. Icyo twohereje mu isi kiratugarukira, nk'uko uzi ukubita agatenesi ku gikuta kakaza kagusanga. Uko niko bigenda. Mureke tubeho turiho kandi tubere n'abandi ab'umumaro. Murakoze cyane.